Ye muraho neza Rugema Kayumba. Muraho Sylvia. Yego mukomeye cyane. Ndumva nishimye cyane kuvugana namwe n'ubwa mbere tuganiriye ku kiganiro uri kwega tuganira kuri Facebook no kuri WhatsApp. Ariko noneho tugiye kuganira magambo ku magambo. Okay. Mwifashe mute Ruguriyo? Amajaruguru turaho. Mukomere cyane akabeho se ntago kari kakara imbeho ni nyinshi rwose natwe nuko n'imvura nyinshi twatangiye gushyushya mu nzu izi mbeho z'abazungu ngewe numva hari igihe numva ntazikunze maze kuzihaga nkumva ashaka kwitahira sinzi niba nawe ari uku batase ahari iwacu ko habaye itongo ariko ni iwacu tugomba kuhajya uko byagenda kose ntabwo twahareka kuko n'izi mbeho nazo ntabwo tworoheye rero zikadufatanya n'abazungu nabo ugatekereza ukavuga uti ibihugu byacu bite byabyo tutagenda gute noneho bagakurikizaho n'abadukanga ngo batwica noneho ukumva ubuze uko ubigenza ubwo rero niyo mpamvu mba mvuze ntereka mpamagara Rugema Kayumba numve nawe icyo abivugaho icyo avuga kuri uburayi bwabo bw'abazungu n'icyo avuga kuri uru Rwanda rwacu ubwo nagira ngo mu ntangiriro wenda si ngombwa ko twivuga cyane abantu bamaze kutumenya abantu barakuzi cyane nanjye baranzi ubwo rero nagira ngo uhite rwose umbwira iki kibazo nkubajije cy'uko ibi bihugu by'abazungu n'u Rwanda rwacu bibona gute dutahe se tuzigumira iburayi ubyumva ute wowe tugomba gutaha ibyo guma mu burayi ibyo ntabwo bishoboka nubwo turi abanyaburayi ariko turi abanyarwanda kandi turi abanyarwanda bari mu burayi ariko baje bahunze ikintu rero cyo tugomba gukora cya mbere na mbere n'abantu bari mu burayi cyane cyane abari mu bihugu bya Scandinavia baba bitari n'abanyarwanda gusa ahubwo abantu bashobora kuba bakomoka mu karere k'ibiyaga bigari cyane cyane nk'igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda dukwiriye kugira inshingano yo kugaruka mu Rwanda no guhindura ibintu cyane cyane ibiri mu Rwanda kubera yuko n'ibibazo biri muri Congo biraterwa n'u Rwanda ndetse n'ibirimo bizamuka mu Burundi ndetse na Uganda bitutumba ikibazo mu Rwanda rero nta wagaruka ni ibiki u Rwanda rimwe gukora na utazi ku Rwanda rumaze imyaka 26 rufite ingabo mu gihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo nta kindi kintu cyo bakora bariba barica bagafata abagore ku ngufu ibintu bya UN Mapping Report abantu bari bameze neza ubundi kiriya gice cya Congo cyegereye u Rwanda Kivu y'Amajyepfo n'Amajyaruguru burya nibyo byahahiraga u Rwanda ikindi ubungubu abahahiraga u Rwanda icyo gihe ikawa y'u Rwanda inyinshi yavaga hariya ibirayi byinshi nubwo Amajyaruguru yabaga yera ariko ibyo kurya byinshi statistics zerekana yuko ibintu byinshi byavaga muri kariya gace rero kandi kariya gace kiganjemo abantu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda nabo se bagiye bagirana ibintu by'ubushyingirane nabo baturage bo muri ako gace rero imyaka 26 kubirangiye hakaba harangije gupfa hagati y'ibura miliyoni 6 na miliyoni 12 abantu turi mu Burayi bakomoka muri ako gace dukwiriye kugira uruhare mu kugaragaza n'indi urimo guteza ibibazo kugira ngo ibintu bishobore kuba byatungana muri kariya gace noneho ni wacu iwacu imyaka irarangiye nayo igiye kugera muri 30 ikintu cyitwa ubutabera demokarasi kwishyira ukizana ari ikintu kizira uvuga arapfa bamuca umutwe ugira imana arafungwa nangwa gahunga ariko ubundi ni ukubaca imitwe ni
kuburirwa irengero ne kubajunya mu mazi mu ijambo gato ya mbere uravuze ngo tugomba kugaragaza ibibazo birihari ku butego n'u Rwanda tuzabyerekane abantu bo nakubwiye kandi yuko turi muri Scandinavia turi muri Scandinavia ibihugu bya Scandinavia ibihugu bya Scandinavia bikorana n'u Rwanda mu nzira zirenze eshatu cyane ni development partners muri programs z'isi izaho zari za Millennium Development Goals n'iza SDGs so ibyo byo birakenewe niba ntagushobora kuvuga ngo ugiye gufasha abaturage kuva mu bukene kandi urimo gufasha aribo bantu bagemura abicanye muri Kongo ari nabo n'ibyo mubafashishije ari byo bagura mu imbonda n'amafaranga mutanze ariyo mubaha kugira ngo basohore mu gihugu n'abaturage byakabaye bifasha ibibafasha rero twebwe turi muri Scandinavia turi bamwe mu bantu batanga imisoro ukwiriye kubwira abantu bari muri Scandinavia Nordic n'abantu bo muri Nordics yuko amafaranga barimo gutanga mu Rwanda ari amafaranga yo guhangayikisha gukora za kudeta mu Burundi kugaba ibitero by'ubushimusi bw'abantu muri Uganda muri za South Africa ndetse muri Congo ho UN mapping report il clear muri Scandinavia ho mu kwege yaboneye igikombe cy'amahoro rero ibi ngibi abantu bo mu Nordics bakwiriye kubisobanukirwa ndetse na politiki yabo y'ububanyi n'amahanga akenshi na kwa hanini uwo politiki yabo yubakiye ku bintu by'uburenganzira bw'ikiremwamuntu na demokarasi Rugema reka nkubaze gato cyangwa nkubwire abanyarwanda bari hano muri Scandinavia abenshi ni abantu bazanywe na ASEL abenshi nabo sari yagiye isaha yarayikura mu bihugu bya Afurika ikabazana ikabayinstara ntabwo rero njyewe nabonye ko bafite ubwoba sinzi ari ubwoba sinzi ari ukuba wenda bavuga bati twagezeho tujya cyangwa se nta ibintu byo muri Afurika ntabwo tugomba gusubira twahureyo n'ibyago ntabwo tugaragara mfite ntabwo tugaragara ntabwo ari ibangana nabyumvishe ko muri aho muri Norvege ari wowe urebye ukora akazi kenshi cyane ko kumvikanisha ibibazo byaho hano muri Denmark rwose naba nkubeshye nkubwiye ngo hari icyo dukora urebye rwose nta kintu twerekana ntabwo twigeze twerekana ibibazo byo mu Rwanda muri Sweden naho ntabwo mbizi ntabwo byo muri Sweden ntabwo nabimenye neza ubwo rero tubabwire icyo abantu bo muri Scandinavia b'abanyarwanda babona ibintu bizamba bakicecekera kandi benshi banyuze no mu mashyamba ya Congo barabizi ibyahabereye barabizi ukuri FPR yahabirukankanye ikayica abantu barenga za miliyoni idarangiza bo bakagira amahirwe ASEL ikabageza ahangaha wababwira iki bambwirire wenda njyewe hari igihe wenda batanyumva bambwirira muri Scandinavia hari abantu benshi cyane bakora nubwo bamwe yenda batari bajya ku maradiyo ariko barahari nko muri Norway barahari batari bakeye ni nabo banafasha muri byinshi muri Denmark aho ngaho barahari kuko nigize gukora aho ngaho twigize kuza tuvugana aho ngaho n'ubuyobozi twabonanye n'imiryango aho ngaho hari abantu bahari muri Denmark bakora hari abantu muri Sweden bakora ndetse na Finland twagiyeho mu nteko ya Sweden aho ngaho twigeze kuza muri conference ndetse n'abanyarwanda aba ambassade nawe yari yajemo so, hari abanyarwanda rero ba Denmark abantu barakora n'ibibazo baragerageza kubisobanura ariko ahubwenda wavuga ngo ntago uko bakora uko bakabaye twakabaye dukora agarika
ibyo ngibyo nibyo nemera ariko ha noneho rero tukaba ari naho tugiye kugera kuvuga ngo abantu bagomba gukora iki Sylvia ikintu cyo kuba irresponsible nangwa se kuba nibindeba ubundi ni icyaha kiba kigomba guhanirwa umuntu uharani uvuga ngo arashaka uburenganzira bwa uburenganzira yanyazwe ubundi uburenganzira bwawe ni igipimo cy'arisago niba uri umunyarwanda bakaba bashobora kugutwerera ibyaha by'uko uri ikiyebe nangwa uri umujura wavuye mu Rwanda wibye amasogisi nangwa wibye ishati ya Kagame nangwa wa ukora genocide nangwa warakoze genocide yarabaye itari wavuka nangwa wari ufite imyaka itatu nangwa wari urimo kwiga muri Sudani nangwa warigiraga muri Sweden ahubwo ngo ufite igihega bitekereje ya genocide utarakanagira no mu Rwanda aha noneho bamara kugushyiraho icyo cyaha nangwa bakinshyiraho ubundi abandi bose bagahahamuka noneho baba nakimvuyemo bamaze kugaragaza yuko narenganye nabandenganyije nkumva yuko bihagije kandi noneho nkanatinya no kugera mu karere ahantu ho bandenganyirije haseri isi yose aha mahanga yishyize hamwe akavuga yuko agomba kurengera abantu n'uburenganzira bwabo noneho nagera ahangaha muri Denmark nagera muri Norvège nagera muri Sweden umuntu waje abeshye yuko ahunze Kagame yagera ahangaha akaba ari nawe umbeshyera uncurira amadosiye mwemera nkamukomera mu mashyi naho se nkamubona nkabibera nkagenda nshuhisha icya mbere mba ndi umugambanyi njye uceceka mba ndi umugambanyi cya mbere mba ngambaniye Norvège kubera yuko nagomba ngiye kumugaragaro ngo ngaragaze aba ba criminals baba baraje bakabona protection bakagira naho babona ubutuze bwa Denmark naho se bwa Norvège mbirebera noneho bakaba banagera n'ahantu biha license biha clearance yo guhimbira abantu ibyaha icyo gihe mbangambanira ibi bihugu byo mu Nordic byubahiriza ibintu by'uburenganzira bw'ikiremwamuntu nibyo rwose rero abantu bahimbirwa ibyaha mukagenda mugaceceka nangwa se tukagenda tugaceceka ntitugire icyo dukora turiho icyaha cy'ubugambanyi n'ababaye cleared abo mwebwe muvuga ngo babaye barabaketse basanga nta cyaha mufite kugukeka byonyine bakagukeka yuko wakoze itsembabwoko nabo bakagukeka yuko uri mu bikorwa by'iterabwoba ukajya aho ugacurika amaso ahubwo ibihugu kutagukurikirana ngo nanone binakubaze kubera icyo wacecetse n'ikindi kibazo urabona abantu baje bita abakongomani kandi ari bamaniye kubaza yuko ari abasirikare ukabona bari aho ngaho nibo barimo gutoresha muri Denmark muri Norvège ugaciceka ukabona interahamwe nyanterahamwe zuzi kubera yuko ziri mu gitanda kimwe na ambasade ukazemerera hanyuma noneho izirakarengane zikaba arizo zihabwa ibyaha ugaciceka n'ubu uri umugome n'ubugome nyine n'ubugome ntabwo nkibyita ubwoba n'ubugome aha rero ikintu cy'abanyarwanda batuye abakanevya bakwiriye gukora cyambere ni ukubwira ubutegetsi bwo muri Scandinavia bwo mu Nordic amahano akorwa na leta y'u Rwanda banakoresheje ambasade banakoresheje n'aba banyabyaha abenshi baje bita abakongomani abandi baje bita abarundi abandi bavuga yuko baje bahunze ubutegetsi twaje duhunze nyabyo barangije barabukorera ibi bintu byose ntabwo byemerwa n'amategeko noneho tutanirengagije yuko koko hari n'abanyarwanda nyabanyarwanda baje nka
b'abarundi nkani bavuye mu Rwanda bajyanye imyanya imyanya yagomba kuzamwo abaturage bo muri ibyo bihugu b'imbuzi nyambuzi ibi bintu tugomba kubishyira hasi ibi bihugu bikareba amanyanga y'u Rwanda kandi babihereye kuri ibi bintu byabo byo bita diaspora hari urugero mfite nta nyine nshaka kuvuga ko nta gutinya kubera ko abazungu baratwumva ikibazo nuko tutinya kubabwira sinzi niba ari umuco w'abanyarwanda ntazi icyo ari cyo hari umugabo hano bafashe bavuze ngo yakoreye jenoside iwabo ku Gisenyi muri Rubavu niba ari muri Rubavu niba ari sinibuka komine yariyo noneho rero yafite twari turi muri asosiyasiyo twakuraga nyine ibyo bintu byagitifite by'abana byo tugahura abana tukabigisha umuco w'ikinyarwanda tukabigisha ikinyarwanda tukaganira twifitiye mbese asosiyasiyo yacu mbese yahagarariye noneho rero bamufashe avoka we na avoka wa leta bamubesha ko ngo yigisha ngo asosiyasiyo ngo yari igizwe n'abantu ngo b'interahamwe ngo bakoze jenoside ubwo rero ikintu bahise babiturega nyine ubwo ninjye wari umwunganiye ikintu nahise nkora nahise nandika urupapuro nandikira minisiteri de la justice y'ubucamanza mvuga ko uwo mugabo nta mvuga ko mbese ndengera mvuga ko ishyirahamwe ryacu atari ritigisha ngo twigisha abana ngo ingengabitekerezo ya jenoside ngo twigisha amacakubiri ngo tubigisha ngo gutera hamwe naramwandikiye ndasinya turaryohereza ahita yandika indi letere yisobanura ko ngo rwose ngo ntabwo birimo ngo ntitubivanemo ngo ntabwo aribyo ashaka kuvuga n'ibiki n'ibiki bigaragara ko nyine yahise amwazwa n'ibyo bari bamubeshye nyine urumva ko abantu bari muri Scandinavia bano izo ntore zaje ziza kubeshya ziraza zikajya mu matwi y'abazungu zikababwira ziti bariya abantu ni interahamwe n'abajenosideri n'ikindi biki ubwo rero ni ukuvuga ngo udahagurutse ngo uhambe uburenganzira bwawe bivuge bakugerekaho icyaha da bakikurundaho rwose kandi abazungu bakaba bazi ko nk'isosiyasiyo cyangwa se bariya abantu mu kankiko siriva ari interahamwe ari ikiri biki ubwo rero nibyo wavugaga ngo tugomba guhaguruka tukerekana abo bantu kuko nta bantu tuzi tugiye tubazi abenshi turabazi abagiye biyita abakongomani turabazi cyane ngendagenda nkura no mu byo gusemura ndabazi rwose ubwo rero ikintu kigiye gukorwa muri ino minsi ubungubu tuma gukuraho ubuyobozi bwa Kagame no ku butegetsi twivuye inyuma ni iki tugomba kugiheraho ndumva niba hari ikindi wavugaho kuri icyo ngicyo wacyongeraho abasigaye tugakomeza tukajya ku yindi ngingo oya nta n'ikindi kinini cyo ndi buvuge kuri ibyo ngibyo ukuntu kuko bimeze icyaha iyo wanze gukorana n'iriya leta iyo uri umuhutu baguha ibyaha bya jenoside iyo uri umututsi ukiba amasogisi amakariso ariko nabonye n'agatabazi nawe ayiba ubundi ukiba amarizo amadorari 200 sinzi ngo wanyuwe icyayi cya miliyoni wagiye mu kabari baba abasinzi baba indayi ngo washatse kwicisha abantu ngo mu Bugande ngo ibintu nk'ibyo ngo gushakira ibyaha nyine oya bigomba guhagarara ibi bintu bigomba guhagarara kuko ntabwo gukomeza kubihaha kubireka twaba turafatanya cyaha natwe ntabwo twadukura igihugu cyacu njye niko mbibona ntabwo twadukura igihugu cyacu gukomeza kureka abanyabyaha bagakomeza bakarusha imbaraga abanyakuri ntabwo ntacyo twatumaze rero niyo mpamvu numva ko twagombye guha abantu bo muri Scandinavia d'abord tugomba kubahagurukira burya ijya kurishihera ku rugo tubahagurukire kabe mu ibyo byaha byo kwiba amakariso no gutekereza jenoside tubyivaneho tutazagana ku bana bacu
none se ariko rero banze gira icyo ubwira urubyiruko rwa ruri muri Scandinavie abo bana abo basore b'abatutsi n'abasore b'abahutu bafite ababyeyi bajya mu matwi banze gira icyo bambwirira mbere aba bana rw'abanyarwanda ruri muri Scandinavia rukwiriye kwiga imico myiza iri muri Scandinavia yo kubahiriza uburenganzira bw'ikiremwamuntu na politiki yo kuganira ndetse no nta n'ikibazo cyo kuvuga ngo demokarasi yarabuze nangwa se ntayari apana ni umuco ku buryo iyo haba abantu hano batora programu politiki nta nubwo bamenya yuko kanaka ari umuhutu n'umututsi nangwa n'abanorvegie n'ibyo ngibyo nta bindi rero iyo bajya mu mashyaka urubyiruko ruri ahangaha murebe uko amashyaka ya politiki akora ahangaha ko hari opposition mwari mwabona aho Denmark nangwa Norvegie baciye imitwe abatavuga rumwe n'ababa batsinze nangwa ababa bategeka noneho urubyiruko cyane cyane ururi mu ntore mubaza abo babyeyi banyu kubera icyo abaheza abandi bakagira ibintu by'agahezo byo kuvuga ngo ntimukavugane na ba kanaka ntimukabane na ba kanaka aba ngaba bavuga ibitagenda bya leta y'u Rwanda urubyiruko nimujye mubabaza muhereye ku bintu byo mubona muri ibihugu bya Scandinavia ibindi ni mwange kujya mujya muri ariya matorero ya leta y'u Rwanda aho bajya kubigisha kuneka kuroga kwica abantu gushimuta abantu ibyo byose murabizi yuko itihanganirwa muri ibihugu by'Uburayi muri Scandinavia noneho no ku isi yose kubera iki ushobora kuba kuri groupu nangwa kujya muri association na kujya muri community y'abantu bashobora kwigamba yuko bishe umunyamakuru umucuranzi nka Kizito waririmbaga ibintu by'ubumwe nangwa ngo bashimuse umuntu nka Rusesabagina rubyiruko ibimufati ya mbere mwange ibyo bintu murimo murabyirukira muri ibihugu bifite demokarasi bishaka uburenganzira bw'ikiremwamuntu ariko noneho ikindi cyo nababwira hari ubushake hari gahunda ya Europe yo gukorana na Afrika n'abandi bantu bazafatanya nangwa Europe izakoresha mu kujyana programs zayo nangwa se politiki yabo muri Afrika hatarimo mwibwe rero igihe muri impumyi mushobora kuba mwahumwa amaso n'ubutegetsi bwa Kigali bugaba ingabo muri Congo bukagenda bukica abantu millions ku kigero cya millions esheshatu rubyiruko rutuye muri Scandinavia millions esheshatu zipfuye muri Scandinavia igihugu nka Denmark cyasibama ku isi igihugu nka Norway cyasibama ku isi rubyiruko uri muri Scandinavia deba ibintu by'abantu bakubeshya yuko u Rwanda ruyobowe neza none ikintu cyangwa umujyi wa Kigali we clean nangwa umujyi wa Kigali barawuteramo ibirabyo rubyiruko kwere koko birakwiriye yuko abantu bakwiriye kwicwa nangwa demokarasi kabura ubutabera bukabura kubera yuko umuhanda bawukoropye nangwa hazamutse amazu ibyo ngibyo ndibaza yuko rubyiruko ibyo ngibyo mukwiriye kujya mubwira aba bantu ba ambasade ndetse n'abo babyeyi banyu bintore mukabereka ko ubuzima bw'umuntu na demokarasi bidashobora kugurwa ibimuri nangwa se ibirabyo byo bateye ku mihanda ikindi ibintu byo kubahamagarira ngo mujye kuneka Kagame afashe imbunda arimo kubabaza ngo kuneka murabizi rubyiruko mubana n'ibihugu n'abanyamahanga benshi bari muri ibihugu ahandi ntago
ariko nago ari kugenda ku bantu kubabeshyera n'ibindi niba u Rwanda rushaka nibura no gukora n'ubwo bunetse ahanga hari ibintu byinshi by'abantu bakwiriye kuba baneka bagaha u Rwanda harikoranabuhanga muri sekiteri zitandukanye mu nganda mu bworozi mu bucuruzi n'ibindi byinshi nimukore nibabasabe mubakorere espionage politique hari policies nziza muri Scandinavia iza social welfare bworozi habe ibintu bya technology dissemination ariko ibintu byo babashyira mu ngo ni mundebere biriya bihutu tubishyireho ibyaha by'itsembabwoko buriya bututsi ni mubeshyere ibyaha ibinibi ntago ibyo ngibyo ari byo rubyiruko mukwiriye kujyana ku isoko aho mugiye kujyana n'abandi bana b'abadanwa muri Afurika aho mugiye kujyana n'abandi bana babagana ndetse n'abo mu bindi bihugu mukajya hariya mwebwe mukajya abantu sisiyare nyuma ya genocide ni ukuvuga yuko muri babi noneho generation iri ubu ngubu ari mbi iteye ubwoba kurusha iyabayeho igihe cyahise nta kintu bizabamarira rwose nange nabyongeraho ko barashyira ubuzima bwabo mu mazi abira barashyira ejo hazaza hawo mu mazi abira nibakurikira urugero rwawe rw'abagenzi babo bangana bo muri bino bihugu ubwo rero nabo ibyo biga hano byo bigira mu mashuri kuko barabyiga kuva bakiri batoya bazabijyane mu Rwanda uburenganzira bw'ikiremwamuntu demokarasi iyo tekinoloji babimanukane babijyane mu Rwanda ndumva rwose ubisobanuye neza urababwiye buriya tuzakomeza kubera ko n'uguhozaho kandi mbona abanyarwanda bameze nk'abatumva niba ari kudashaka kumva niba ari kubyirengagiza babishaka niba ari ubwoba byaranyubeye Rugema Kayumba wakoze cyane kuri iyo ngingo yo muri Scandinave reka nkubaze akandi iyindi ngingo hanyuma wenda nituyirangiza dusoze buriya tuzakomeza ubutaha kuko utuye hano hafi turabaturanye nuko nuko ari iby'iburayi ntawe wagendaga akomanga ku rugi muri nagombye kuza nkakomanga ukanshigishira ikigage cyangwa se cyane umusururu urahari rwose ukanzimanira urwagwa iyindi ngingo nashaka kugira ngo tuvugeho niyo urubyiruko rw'u Rwanda muri rusange urabona ntabwo uzi imyaka ufite ariko nshobora kugereranya ko twenda kungana cyangwa se nkurutaho gatoya urabona twe twakuriye mu Rwanda tukurira ku ngoma ya Habyarimana uko yari ibeze nyine ni kurya ntawe ubiyobewe namwe mukurira hanze muraza mugeze mu gihugu musanga cyarazambaguritse natwe twarazambaguritse twarahunze twageze gute noneho dushiduka duhuriye nka hano turi abanyarwanda tutazi umwe uburyo abayeho n'uburyo undi yabayeho ryose nkamwe mwari muri hanze mwumvaga tubayeho neza cyane mwumvaga ngo hari uherutse kumbwira ngo wabwira ko mu Rwanda ari igihugu cy'amata n'ubuki ngo bari bifitiye inka zabo bari 500 i Bugande ngo barangije ngo barataha barazicyura bageze mu Rwanda basanga wapi nta kintu kirimo ntanaho kuziragira hari urumva ibyo ntibababeshyaga rwo natwe twari mu Rwanda uretse ko twabimenye inyuma twumvaga ko abantu hari impunzi nyine bari hanze aharindi kandi burya mu Rwanda ku gihe cya Habyarimana kubera ko nta bantu basohokaga cyane umuntu yumvaga ko umuntu uba hanze y'igihugu nubwo haba ari mu Burundi nubwo haba ari Bugande twumvaga ko mubayeho neza umuntu yumvaga imahanga ari imahanga nyine ari ahantu heza cyane noneho rero ubwo nagira ngo umbwire uko watekerezaga u Rwanda mbere uko warusanze uko urubona ubungubu nuko utekereza mu bihe bizaza niba ari ibintu bine wendera kugoye niba wumva bikugoye cyane wasubizamo bimwe ibindi tukazaganiraho ikindi gihe ubwo ni ukuvuga uko warwumvaga mbere y'uko utaha uko warusanze uko urubona
nuko utekereza nko mu myaka 30 rwagoje kuba rumeze birumvikana ukuntu twagize abanyarwanda bagira ikintu cya nationalism naho se ukunda igihugu cyabo bibabamwo ibyo bakubwiye abashuti bawe kuko abasaza bajyaga Rwanda ari rwiza cyane yabanyoye amazi akavuga ngo se wa mwana we amazi y'u Rwanda ugira ngo aryoha nkandi yanywa amata se wa mwana we amata y'u Rwanda aryoha nkayandi ibijumba ibitoki nta cyaryohaga nk'iki Rwanda ako koko aho twaziye kuza kugera mu Rwanda wabonaga ugasanga ndetse ibyo mu Rwanda bimwe nta n'uburyohe bunarimo butandukanye ntari bihari u Rwanda rwigirira inzara buri gihe cyose cyokora ubundi ngo babashaga guhahirana n'abaturanyi rero ikintu uko twuvaga u Rwanda nuko nguko twuvaga ko u Rwanda ari rwiza ariko abantu bari bariho nanone mu Rwanda icyo gihe bijyanye n'igihe uko cyari kimeze icyo gihe abanyarwanda nubwo bari bakennye ariko bari bariho bari bariho muri ubwo bukene bwabo nubwo politiki yari mbi ariko bari bariho bari babayeho muri iyo politiki mbi ariho baticwaga ntabwo bicwaga nk'uko uyu munsi bicwa amahoro yari kamemo Oya mahora yenda nta yarahari ku yamahora za kuza kuba ubwo ngubwo nyina abantu bose bakabaye baratashye n'ubwo na kudeta zakabaye zarabayeho nibyo niyo bakora kudeta ntago bajya kwicana bya kinyamaswa kuvuga ngo amahoro yarahari nta mahoro yarahari kugira ubwoba ntago bimenyesha yuko hari amahoro ni nk'ibi bya Kagame kubera yuko nta ntambara ngo uvuge ngo abantu batinya bagira ubwoba ariko ntago baba bafite amahoro niyo mpamvu uvuga ngo abantu bumvaga bari hanze bakumva abari hanze bameze neza kandi koko wenda byarashobokaga yuko wenda bajyaga no kumera neza rero icyo nabonye maze kugera mu Rwanda nabonye ibintu bitandukanye n'ibyo abo basaza bavugaga ariko kubera yuko nari nkuze nabashije kureba icyo bashakaga n'iki bashakaga yuko tutazaguma ishyanga bashakaga yuko tuzagira u Rwanda rero ikibazo cyabayeho ni ikihe u Rwanda rwabo basaza bashobora kuba barashakaga n'abandi bantu bari bafite urundi rukundo rw'icyo gihugu bamwe ntago bashakaga yuko basohoka abandi binjira abandi bagasohoka bashakaga baze bahure na bene wabo bongere babane dore ko n'imiryango myinshi yajyaga iva mu Rwanda ikaza Uganda ngira ngo hari n'abajyaga i Burundi ndetse na Congo na Tanzania rero bigaragara yuko hari ubushake ikindi hari ukuntu abantu babeshya ngo abantu baragiye ya hariho ababohoje ibintu by'abandi ndetse bagira n'umutima muke bahora abantu imitungo yabo ariko ngenza abantu benshi bavuye hanze batasubiye no mu mitungo yabo uko natwe iwacu twari dufite ariko ntabigize basubira mu mitungo yabo ariko hari abantu basubiye mu byabo impamvu abantu benshi batasubiye mu byabo nuko bashakaga ngo habeho iryo tuze mu banyarwanda ako nubwo bamwe bumvaga yuko bakoroshya ibintu hari n'abandi bumvaga yuko koko bagiye guca bwa butindi n'ubudirigi bwabo muri historiko ngo bamumare nangwe se bana so kwivana mu bukene gusa ahubwo no guhitana abantu ariko ukuri ni ukuri bararimburuburu Sylvia nago ukiri ubukene wiwe no ntago bishoboka niba ari abatekereza ariko bagomba kwiba ngo bakire nibarekera aho ngaho ntabwo ushobora gukizwa no kwiba ikintu cyo ushobora gukora ubumeze nk'inkwari
irarira amagi y'inzoka ntabwo biba ari ibyawe, ntabwo biba ari ibyawe. Niyo mpamvu abategetsi bose b'abanyagitugu babayeho barangwaga n'ubusambo, kandi mu bategetsi b'abanyagitugu bose bo twabonye kuvana ubwigenge bwabaho muri Afurika wihereye South Africa ukazamuka ukagera mu majyaruguru Tripoli, ukava Mombasa ukagera Accra, abantu benshi b'abanyagitugu aba banyagitugu bibaga bose abenshi ntago imitungo yabo n'abana babo bigize bayiryaho. Rero niyo mpamvu mvuga ngo abantu bose biba nta kindi kintu cyo babikururira usibye umuvumo, abantu bose bica nta kindi kintu cyo babikururira usibye umuvumo. Ubukire, ubutunzi burakorerwa, niyo waba ukennye ntabwo ari ikibazo, ejo wagenda ugaca inshuro, nangwa se niyo naba nkennye uyu munsi nagenda nkaca inshuro, niyo naba mbona amakorona ijana y'amadanishi nangwa se y'amanorwegian, amakorona ijana njyaho 20 80 aba ashobora kuzangirira akamaro igihe nabifite ubugome. Akazi ko mbonye akamakorona ijana ejo kaba kazanjyana ku 500 kakanjyana ku 1000, ejo imyaka yaca ari 3 ugasanga ubuzima bwanjye bwahindutse. Ariko ngukije abandi bajye bavuga ngo woza amasahani bavuga ngo amasahani n'imisarane n'amakarito icyo ngicyo ntabwo ari ikibazo, byose turabikora n'iby'abakuru turabitanga. Ahubwo isaha zimba nkeya ubundi nkaruha nkaryama, ariko ntacyo bintwaye. Wowe ukora akahe ko kwiba? None mvuge ngo nkora akazi keza ni nka Dani munyuzanirirwa miga abantu, mvuge se nkora akazi keza nk'abari muri ambasade y'abanyarwanda Sweden birirwa bahiga abanyarwanda bahigaga bo biganaga nabo nk'abagasasira nangwa nanjye ko ni ko kazi keza roba ugashyikira ku mugore n'abana bati welcome back nangwa se ikaze ngwino ikaze mu rugo papa uraje uvuye guhiga abanyarwanda uvuye guhiga abanyarwanda uvuye mu nama zo kwica abantu, uvuye mu nama zo kuvuga ngo ntimukavugane na kanaka. Nakoza amasahani nkafasha imbaga y'abantu, nakoza amasahani nka creatinga companies naha abantu akamasahani nakuka za toileti nkagirira abantu akamaro. Kamubwire Sylvie Rugema nogeje amasahani maze gushakira maketi ibihugu bitari hasi ya 5 muri Afurika bigemura by'exporting muri Europe ngaho izi ambasade zabo maze guhura nabo inshuro nyinshi. Nahuye nabo muri NABA ni Norway African Business Nusa Forum, nahuriye nabo muri Sweyaka bahamagaza ndetse n'abacuruzi ntagire n'umuza. None se njyewe nabo nindi ufitiye Afurika akamaro, nangwe nindi ufitiye community akamaro nkabo. Nuza ni karagiteri y'abanebwe, karagiteri y'abanebwe nibo bahora ba hano ngo nyine nibyo ngibyo. Komeza. Ambasade itazagenda ngo ikoreshe ibyo bizongwe byabo byabicanye n'abajura ngo nibura bagende bagiye muri research centers bashake ibintu byo bakurayo bashobora kujyana muri Afurika. Ukirirwa uhiga umugani Rugema w'indushyi uyogereza amasahani ugashaka ubushimuka ubushaka iki? Nibura ntibahinze batere urutoki muri Afurika cyangwa mu Bugande ngo bajye bagiye muri bitoki inaha muri Scandinave, twe tuzi ko abanyarwanda bafite kampani baruteye mu Rwanda
Oya Nta wenda kundi mu bawutere mu Rwanda cyangwa bavuga bati tuzatugemura ibirayi cyangwa amatunda nibura muri Scandinavia avuye mu Rwanda iyo made in Rwanda nayo tuyamaze ku isi yose batari banagemura no mu Burayi babanje bakagaburira Abanyarwanda ku ibyo kurya ahubwo Rwanda bagakoresha banahize nibura bakihaza bagashyira energy mu kwita mu kankiki gitera hamwe ngo rugema ngo ni ikigarasha urumva energy bata komaze nyibwirire ibyo kuba wabonye u Rwanda ukihagera u Rwanda uko narubonye yuko ikintu cyo u Rwanda uko narubonye ni uko narubwirwaga nasanze yuko abarutubwiraga bashakaga ko duhere ishyanga ariko noneho abarubohoje ni ukubohoza koko nk'uko babivuga bo baruboshye barwibohoreje barushimuse bari babonye icyo bagiye kongera bari babonye iminyago bari bagiye kwiba nibyo rwose yese kubeshyera abantu ibyaha ibintu byo kwicira abantu ibintu byo kunyuruza abantu noneho bya bindi bwa bumwe bw'abanyarwanda rwa rukundo rw'abanyarwanda babashije kugira imyaka 30 bari ishyanga bakabasha gushyira hamwe noneho na babandi babanaga baraburana babandi basanze imbere mu gihugu bamwe babaye interahamwe noneho abahutu babaye interahamwe nabo batutsi babaye interahamwe bokayibirwa kandi nanone barangije nanone nta mwiza uhasha uyu nguyu yabakorana n'izi nterahamwe uyu nguyu yabaye igipingamizi uyu nguyu yakorana n'umwami mbese ukayoberwa yakorana n'ibigarasha uyu nguyu yakorana Kigeli uyu nguyu yakorana rero ikintu cyo icyo nicyo nicyo nabonye mu Rwanda ikibazo cyo nabonye mu Rwanda habayeho ikibazo cy'ubuyobozi mbere yo guhunga kwabo babyeyi hari ikibazo cy'ubuyobozi mbere yuko bahunga nanone ikibazo mbere yo kuza kw'abakoloni hari ikibazo cy'ubuyobozi rero u Rwanda uyu munsi ikibazo gifite ni ubuyobozi nicyo kintu cyo mbona uyu munsi ejo h'u Rwanda icyo mbona nanone cy'imbogamizi u Rwanda ruzagira ni ubuyobozi u Rwanda ni rugira Imana rukabona ubuyobozi bwiza ntago ikibazo cy'amoko ari ikibazo kuri njyewe n'ubuto bw'u Rwanda ntago ari ikibazo kuri njyewe ukundi ikibazo ni ubuyobozi n'ikibazo cy'uko abanyarwanda bari hanze yarwo ari benshi si ikibazo ahubwo ni imbaraga rero ikibazo gihari ni ikibazo cy'ubuyobozi ikibazo cy'ubuyobozi bwa RPF na Kagame bwabeshye yuko bufashe intwaro bushaka kurangiza ikibazo cy'ubuhunzi koko cyari gihari cyagaragaraga nanone Kagame akongera zahunze zamuhunze muri 94 kugeza magingo yangaya zimaze kwikuba nibura ku gipimo kitari hasi y'icumi niba icyo gihe hari hanze y'u Rwanda 200,000 dufite impunzi zigomba kuba zirenga na miliyoni ebyiri ngo zirimo zigeramo ziranarenga zirarenga rero ni ukuvuga ngo ikibazo cy'u Rwanda ni ikibazo cy'ubuyobozi Kagame Habyarimana ntabwo yumvise impunzi yaza kuza kumva impunzi impunzi zahungiye mu Rwanda muri za 80 ntagabaremeye yuko ntagabarongeye kuzipakira ngo azigarure mu Uganda yajyaga kuzituza nangwa se akabwira ati ushaka kugenda azagende twebwe icyo tugiye gukora ni ukubabanira ariko ntabyigeze bibaho rero yabemerera bakinjira akabaha uburenganzira bari kwisubirirayo
kuko bari bafite imitungo kamwe ntabwo abenshi bari kwisubiraho nta n'ubundi. wajya kuhaguma kubera yuko ni hatoya. Ni hatoya, ni hatoya, harakennye, barashonje, ntawahaguma. Rero nanone ni kimwe n'uyu munsi na Kagame. Kagame amakosa yarimo gukora uyu munsi nayo gusanga abantu ishyanga akabica akabashimuta akababuza amahoro. Kagame ubutegetsi bwe, icyo navugaga, ubutegetsi buriho uyu munsi harasinga abanyarwanda, harasinga imbere mu gihugu, byanze bikunze, burimo gucunda ibibazo, burimo gucunda intambara, bwitegure kuyavura vuba. Igiye kureta yarese, bitegure Kagame anywe kuri icyo gisabo cy'intambara yiteguriye. Rero u Rwanda ruzazisha abazategeka u Rwanda, urubyiruko ruzaba ruri ejo rukwiye kureba ni iki ngiki. Rukwiye kuzakora ibishoboka byose rukazirinda ibintu by'amoko, rukareba ukuntu ibindi bihugu bibayeho. Muri Denmark abantu baraza bavuye mu bice byose bitandukanye by'isi nyuma y'imyaka itanu ngira ngo sinzi nangwa itatu, bakaba bahaye ubudanwa imyaka mikeya. Ushaka kujya mu nteko ajyayo, ni kimwe na Noru, ni kimwe n'ahandi, ni kimwe n'ahandi. Niba amahanga kuturobanura ukabona uburenganzira, ukaba umudanwa, bikemerwa, ukaba wajya mu ofisi ariyo yose. Kubera iki umunyarwanda ashobora kureba undi na mugenzi we igitsuri ngo ni umuhutu nangwa ni umututsi, ava mu majyepfo cyangwa undi akomoka mu majyaruguru, umwe aturuka mu burasirazuba undi akava mu burengerazuba, umwe yavukiye Uganda undi yavukiye Tanzania, Kongo n'ahandi? Icyo ngicyo kikaba ikibazo cy'uko bagomba kukirwanira. Ibyo bintu banyarwanda nimutabona yuko izo ngizo zikwiriye kuba imbaraga zibubaka, mugakomeza kubona yuko ari ibintu byo kubaca mwama ibice, u Rwanda ruzaba ikizira mu mahanga no kuri bene rwo. Rero u Rwanda rw'ejo rwo nifuza, rwo nifuza kuzabona nase umwana wanjye azaba ngo mu Rwanda rushobora, ntabwo bisaba yuko ngomba kuba nkundana na Sylvia. Ariko noneho ni ngombwa yuko kumva yuko dusangiye igihugu, kandi tugomba guhurira kuri politiki iri buze kuza gufasha abaturage. Niba ukomoka mu majyepfo nkaba nkomoka mu majyaruguru, amajyepfo akeneye amashuri, akeneye amavuriro, akeneye imihanda, akeneye n'ibindi, ni nabyo no mu majyaruguru bakeneye. Reka duhure tuvuga ni hehe hari buve bajeti, n'ukuntu ibikorwa remezo biri bugere iwacu, n'ukuntu uburezi bw'igihugu bugomba kumera, n'ukuntu abana bacu bagomba kujya hanze bagahaha ubwenge. Ni gute politiki y'ubanye, gute cooperation igomba kumera, ni gute imyenda tugomba gufata igomba gukoreshwa, ibyo tuyifatiye n'ibyirimo gukora, ibyo ngibyo biduhuza. Naho ibindi ntabwo bisabwa yuko ngomba kuba nkundana nawe nk'umugore n'umugabo, ntabwo bikenewe yuko abatutsi bakunda abahutu nangwa abahutu bakunda abatutsi, ntawabibategetse. Kandi ibi ngibi byumvikana no mu matwi ya Kagame nyakwigendera, ntabwo Rugema ushinzwe gukunda Kagame nangwa RPF. Kandi RPF yumve yuko itagomba gukunda Rugema n'ikindi kigarasha, niba ndi ishyaka ryitwa ikigarasha nangwa si igiterahamwe. Please mubiri sitetinge mwishyire mu nteko uvuge ibigomba guhabwa abaturage banjye, ibindi byose ni amajwi. Nibyo bituma n'intambara zivuka byo kugurisha urwango n'ubujura ngo abakiga ngo bamwe n'abakiga bari n'abanyenduga ngo ntibasangira ngo bamwe ntibakwinjira mu kabari k'abandi. Ibyo bintu rero ntabwo biri mu Rwanda gusa, ntabwo ari Kagame wabivuze gusa. Nubwo Kagame tuvuga ngo hari ibyo yakoze, n'abasohotse rwose ntabwo ari ibanga, ngiye mvugisha ukuri, n'abari hanze tuvuge wenda abahutu gusa, nabo barimo ibiki? Barimo ibice ngo utubari two kwa Kigali, utubari tw'abanyenduga,
cyangwa se no kuvuga ngo ntuzayabyanditse mu gitabo cye Kizito ukuntu ngo yajyaga mu misa y'abahutu batutsi bakamureba nabi bakabangwa ku cyenga ajya gusa mu misa z'abahutu n'iki byose noneho y'abahutu nabo baturiya n'umututsi uriya mwana n'umututsi awaze kubaneka yajemo ntimukamwakire ntimukamwizere ibintu nk'ibyo noneho akabura ahahagarara wowe urumva ko ibyo bintu nibidacika ngo wenda generasiyo izakurikira wenda sinzi ko izadukurikira yo bizemera wenda izakurikiraho ngo ibyo bishire n'ubundi u Rwanda ruzahura mu ntambara ruzahura abanyarwanda ntabwo nzi ngiye numva bameze nk'abakudakunda ibintu byiza abanyarwanda barabikunda ahubwo amateka iyo twaciyemo nuko ko yari ameze urabona twakuyeyo nk'inyamaso dukureyo n'abantu bakuru amasomo ubu ngubu arimo aragenda araza ubu ngubu arimo aragenda aza urabona genda Tanzania kitagize ibibazo by'amoko nangwa se na n'uyu munsi ndagishobora kuba kidafite ibibazo by'amoko ariko amateka yabyo yagiye abyigisha ukuntu bishobora kubaha constitution noneho igihugu kikaba gato nangwa se keke rero ibingibi byabaye ku Rwanda ubundi ni isomo n'ubu butegetsi bwa Kagame buriho bubi ubundi nabwo n'umwarimu tujya muri ibi biganiro tukabyemeranye abanditse ko batangiye kugenda babyemeranye ninde se wari uzi yuko abahutu bazahambuka bakavuga ibyo babonye nangwa se abatutsi bakavuga ibyo babonye ninde wari uzi yuko nyuma ya genocide yuko abahutu bazahabwa umwanya nangwa se hari abazemera yuko ko babonye yuko abahutu bicwa ayo ibi byose birimo biragenda bigaragara ubwo bigenda bigaragara nge ndabona urumuri muri tano ndabona kuzabaheza n'izi ntagondwa zo mubibona izi zose zizagera aho ngaho zisange zashyizwe inyuma n'amateka ese uzaguma mu kabari k'abanyenduga inyuma ya nduga ndugu ubundi ngana iki ahubwo se kuza mu Burayi nyuma ya nduga uri urajya mu kabari ko mu nduga mu Iburuseli urumva abandi barimo baratekereza imishinga yo gukorana n'abagana n'abasaza uzombe bwawe nangwa n'ubuzombe bwanjye ndacyatekereza mu Ruhango nangwa se njyewe n'ubugoryi bwanjye ndacyatekereza mu mazuru n'ubututsi ndumva yuko ngomba gukorana n'abatutsi gusa abatutsi se ni bangahe so ntiskare ibintu by'amoko ese katuvugeho n'abatutsi babayeho nshatse gukorana n'abatutsi niba abo batutsi koko niba bakibaho bakinafite n'inka harya ubundi iyo woroye inka amatu yagurisha abandi yego abatutsi bayanywa ni bangahe niba abatutsi bose boroye bokaba ugomba kubana n'abatutsi gusa inka uzazigurisha abande amata yawe uzayagurisha abande amavuta uzayagurisha abande koko ntabwo abatutsi bazakenera abahutu ese noneho tuvuge ngo abahutu baranahari ni nabo banahinga harya abahutu bo bazahinga babirye bonyine nangwa bazakenera n'abatutsi bo kubigurisha ibintu by'amoko ugiye mu nzira zose ni ibintu nta kantu kirimo kaba sayansi ikonomiki kaba sayansi iri sosho nangwa iyi politiki nta kantu na kamwe kuzigira ubona kari mu bintu by'amoko n'ubuhezanguni nta nyungu n'imirimo cyane cyane ku gihugu wenda ubikora wenda arijya yumva aryama agasinzira kumva amerewe neza abo bahezanguni ntibasinzira barakuye simbi reka nkubwira nta muhezanguni hutu udafite mubyara we nangwa se udafite nyirasenge warongowe mu batutsi barakubeshya ndetse nabo bavuna muheto w'abatutsi nabo babahezanguni nabo niko bimeze
ngaho mbwira Sylvie uratashye usanze musaza wawe yarongoye umututsikazi haryoza abisenye neza bawe bazaza ubirukane baramufuta ndamufuta ahubwo umufite ntago ari ibyo nzasanga ndabafite ndamufite rwose ntabwo uzankurikirana ibyo bizongwe bye uzankurikirana ibyo bizongwe by'ibiyeza ngo nibyo bihuri uzambwire na kimwe kidafite abavandimwe b'abatutsi abisenye neza bagiye rwose ntago ntago nshobora kubanga aha ariko none wowe nta nubwo urumuheza nguni ariko uzanshakira umuntu umuheza nguni udafite abantu wawe b'abatutsi ndetse burya benshi aba uwo mubona babigira abahutu babaheza nguni abenshi n'abatutsi kimwe n'abatutsi abenshi bigira abaheza nguni abitwa ngo n'abatutsi bigira abaheza nguni ashyira uhutu umuheza nguni ni weakness iraho irangwa igaragara mu bantu b'abaswa n'ubuswa niwo uri mu mutwe ni faiblesse nta nubwo umuntu ashobora kugira gutera imbere ntabwo ushobora gutera ntabwo ushobora gukora business ngo igende ngo ugire entreprise ikomeye ikora neza ufite ubuheza nguni mu mutwe kuko hari ahantu ugera ukaba buroke ubwo buheza nguni bukaburoka rwose ntube wakwabasa ngo ube wagira uzagere ku muheza nguni w'umumiliyoneri cyangwa se burya abantu b'abacuruzi babaga bari mu gihugu bariya bari bakomeye babaga ari abantu beza ntabwo bahezaga inguni bariya ba Rwigara n'abariya bose wasangaga mu ngo zabo hagendamo abahutu hagendamo abatutsi hagendamo abatwa nta kintu cy'ubuheza nguni bagira niyo mpamvu bakiraga bateraga imbere ariko ibintu by'ibiheza nguni byabaga bihari by'ibihutu cyangwa uhugiraga muri ibyo gusa ugasanga gishaje cyambaye ipantaro yacitse muri resani urumva niyo rwose agahugira muri ibyo ngibyo rero tugana ku musozo ndakugira ngo ushimire cyane ahasigaye bwo ndumva kirese niba hari ikintu wumva wabwira abanyarwanda mbwira abaheza nguni wenda ahasigaye dusoze abaheza nguni nabagira inama yo gushaka amabuye mukihambiraho mukagenda mukijugunya mu mazi nta kindi rwose ikintu gishobora kubafasha ni uko mwapfa nangwa se mukarokoka mukiyegura mukiyeza mukaba abanyarwanda nta bwoko bw'ubuheza nguni muba bavu n'umuheto w'abatutsi muba bavu n'umuheto w'abahutu muzashaka isi muzajyamwo muyijugunyemwo yanyu umuriro utazima uzabajyane nicyo cyonyine cyo nababwira nanjye rwose numva aribyo navuga kubera ko igihugu imana idufashije ariko turimo kuyisenga cyane kugira ngo tuzagire uruhare mu guhindura ibintu mu Rwanda numva rwose ngiye senga Imana izamfashe nibura n'iyo nagenda nkasiga nibura hari ahantu ngejeje nibura maze kubwira abantu wenda ibintu nashaka nkagenda nkabigisha amahoro n'urukundo n'ubwiyunge nashaka nkagenda ubwo rero nagira ngo nifuza ko u Rwanda ruzaza nyuma ya Kagame ruzaba ari u Rwanda rwose rufite abayobozi bafite umutima w'ubumuntu bafite umutima w'umuntu batareba iby'amoko batareba ibyo by'ubukigano n'ubunyenduga n'ubupfuye amaso bwose ntazi akaba ari igihugu umuntu abona akazi akora akazi bakurikije ibyo ashoboye kuko cyangwa ibyo ashoboye ibyo azi burya hari ubuzi ibintu byinshi ariko utashoboye kuba wawushyira mu bikorwa wabikora umuntu akabona akazi akurikiza iyo ashoboye apara gukurikiza icyene wabo apara gukurikiza ngo yavuye i Bugande ngo yavuye ngo ni umukiga ngo ni umunyenduga bagashyiraho amaguverinoma y'abakiga gusa bagashyiraho amaguverinoma y'abanyenduga gusa igisirikare akaba ari abahutu gusa igindi gisirikare abatutsi gusa ikindi gisirikare akaba ari abandi bakaba ari nk'abacakara icyo kintu cy'ubucakara rwose tukagikura mu gihugu umuntu akaba ari umuntu umuntu agakora akarya ari uko yakoze kandi akarya akurikije ibyo yakoze apana gufata ibiryo by'abandi by'abakene ukajya kubirya ukajya kubiba n'inkoko
kufata inkoko z'abaturage ukajya kuziba koko umukecuru udafite umwana umuhere utuzi yifite agahene ukaza ukakajyana uri umuntu w'umugabo ibyo bintu rwose nifuza ko byazashira bikarangira ndumva rero nagushimira cyane urakoze imana iguha umugisha kandi nizere ko ninongera kugutumira uzanyemerera tukaganira kuko bafite ibintu byinshi cyane byo kukubaza ndumva mfite byinshi cyane byo wasangiza abantu kuko uri umuntu uvugisha ukuri umuntu utarya iminwa umuntu utabogama rwose ndabizi ko hari abantu bajya bagutera amabuye bakusiza ko wavuye i Buganda ariko wakuriye hanze akaba ari icyaha cy'inkomoko nyine bakugeretseho ariko bigomba gushira abantu bagomba kumenya ko umuntu nubwo yakurira hanze ari umunyarwanda nubwo yaba yarakuriye mu gihugu ari umunyarwanda urakoze cyane reka ngushimire tuzongera so, merci murakoze cyane so.